chapter 26, verse 3 reads, that you shall keep him in perfect peace, he whose mind is stayed upon thee, because he trusts in thee. Sitting at the feet of Jesus Christ affords us peace that passes all understanding and the unshakable assurance of salvation. It gives us the privilege to be part of this great victory. Niyo umutima wanje numva warangiye nsigara nziko Uwiteka hari ari kunabari. Tuzabana na Yesu mu ijuru, nta mubabaro, nta gutaka, tuzibagirwa imiruho n'imibabaro yose twagiriye muri iyi si. Kuririmbira Imana n'ijambo ryayo biragendana, ni kimwe. Urukundo
nothing before you found me. You have given life to me. Heartaches, broken pieces, ruined lives are why you died on Calvary. Your touch was what I longed for. You have given life to me. In the harvest fields now ripened, there's a work for all to do. Hark, the voice of God is calling to the harvest, calling you. This much when God is in it, never not for wealth or fame. There's a crown and you can win it if you go in Jesus' name. maze kurwanira intambara, urugendo rushize, azambwira turakoze. Ikaze Komeza umukorere, komera mu bishuko, uzahabwa ingororano izina ry'umukiza. Komeza umukorere, komera mu bishuko, uzahabwa ingororano izina ry'umukiza. Uzahabwa ingororano izina ry'umukiza. Uzahabwa ingororano izina kuririmbira imana n'ijambo ryayo biragendana, ni kimwe. iryo jambo ntabwo ryagira akamaro umuntu atarishyize mu bwonko bwe. Mu Baheburayo igice cya 10 umurongo wa 16, iri niryo sezerano nzasezerana nabo nyuma y'iyo minsi, niko Uwiteka avuga. Nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo, kandi mu bwonko bwabo nimo nzayandika. Tugira umwanya rero wo kwita kuri Bibiliya, ariko tuyigezaho tugira kwizera, ariko kugira jambo mu bwonko bwacu tukaba tugize icyo Satani atabasha kugira. Imana ibahe umugisha. Give us your word, Lord, we pray. Help us to read it every day. Let
tugusaba none twigishe iby'ijambo ryawe turashaka kukumenya ngo dusenga we Yesu uhera cyane urahera cyane ho mu ijuru tuje uko turi ngo dukoreshe umurimo wawe nyamara umurimo wawe ni uko tukwizera ariko kandi kwizera guheshwa no kumva kugaheshwa n'ijambo ry'Uwiteka niyo mpamvu Uwiteka tugusabye ngo umwuka wawe wera atumanukire adusobanurire kugira ngo ubwo uzaba ugarutse tuzagusanganize iminyago yacu tubyambaje mu izina rya Yesu amen. Sitting at the feet of Jesus affords us peace that passes all our understanding and the unshakable assurance of salvation. Friend, have you discovered that one thing that is needed? Have we decided to sit at the feet of Jesus, the source of our salvation? May we all, like Mary, come and sit at the feet of Jesus Christ, where we receive pardon and learn from the divine teacher. Sitting at the feet of Jesus, oh, what was I himself? Happiness on is so precious.
hahirwa rutayo ni musigiwe impabaza ngumandutse gose iyo nicaye imbere nakumuganyira Have you noticed how easy it is to lose peace in this life? Many people are troubled. They are craving for that peace. Sleep evades many souls because they are worried about uncertainties of this life. Many people, young and old, have lost meaning of their lives because they don't have that peace. They have been wondering where they can find that peace. But I'm telling you tonight that the answer is right here in the Bible. Isaiah chapter 26 verse 3 reads, that you shall keep him in perfect peace, he whose mind is stayed upon thee, because he trusts in thee. The only person who can trust in God is the one who knows him. And knowing him gives us assurance of eternal life. It gives us assurance that the sin that we are has been forgiven. Tonight, this peace can be yours. Sweeter the sound, in celestial and strains in unceasingly fall. Oh, my soul, like an infinite calm. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Sweep over my spirit for
forever. I pray in fathomless billows of love. I believe when I rise to that city of peace, where the author of peace I shall sing that one strain of the song which the ransomed shall sing in that heavenly kingdom will be. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Sweep over my spirit forever, I pray, in fathomless billows of love. Weary soul without gladness or comfort or rest, passing down the rough pathway of time. Make the Savior your friend and the shadows grow dark. Oh, accept of this peace so sublime. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Sweep over my spirit forever, I pray, in fathomless billows of love. Sweep over my spirit forever, I pray, in fathomless billows of love, billows of love. kera cyane ntarabaho nta migambi nta mike sinarinda hazaza hanjye njye sinari no kubaho sinarinze urukundo yankunze njye sinarinze urwo yankunze nabimenye amubabaza azira ibyaha byanjye sinarinze urukundo yankunze njye sinarinze urwo yankunze nabimenye igorogota yesu ahimbazwe nta rukundo nabonye rwandutira urwa yesu wewe meya gashinyagurirwa nta n'icyaha yakoze sinarinze urukundo yankunze njye sinarinze urwo yankunze nabimenye amubabaza azira ibyaha byanjye sinarinze urukundo yankunze njye sinarinze
narinze urwo yankunze nabimenye igorogota nzahura muramya nuko igihe kigeze aba araje arangiza umurimo wamuzanye. Haleluya. Sinzibagirwa wa munsi, sinzibagirwa ya saha ubwo yavuga ati kuva ubu byose birarangiye. Ishime nshuti yanjye, Yesu yaranesheje ibyaha byawe byose, nta na kimwe yasize. Ingeso mbi zawe nazo ntabwo yazitayeho. Erega ntugipfuye, uzaba witeka waracunguwe. Ese kubera iki uhangayika n'isi ikakubera ikibazo? Umva iyi nkuru, hariho uwitanze ngo ubone ubugingo kandi bwinshi cyane. Ese kubera iki uhangayika n'isi ikakubera ikibazo? Umva inkuru, hariho uwitanze ngo ubone ubugingo kandi bwinshi cyane. Musenge kuko Yesu arumva, ndetse arabizi ibyawe byose, wowe bimubwire arumva. Ngahumura shika musenge kuko Yesu arumva, ndetse arabizi ibyawe byose, wowe bimubwire arumva. Ubwo bimeze bityo, hari igisubizo cy'ibibazo tugira muri iyi si. Yesu yabisubiriye
je kumusaraba ubwo bamubambaga ngo tubone ubugingo ubwo bimeze bityo hari igisubizo cy'ibibazo tugira muri iyi si Yesu yabisubirije ku musaraba ubwo bamubambaga ngo tubone ubugingo niyo umutima wanjye numva warangiye nsigara nzi ko Uwiteka hari ari buntabare ubwo butabazi rero turabufite ariko kugira ngo n'imitima yacu ishobore gushikama dushobore kumenya ubwo butabazi bw'Uwiteka nuko dusubiza amaso inyuma tukareba ibyo twanyuzeho inyuma ndashima Imana ku gakorari Friends of Jesus kubera umurimo Imana bakoresha gahunda bafite yo gusura abantu haba abababaye bakabarana nabo hari abarezerewe bakanezeranwa nabo ku bwanjye nanjye baransuye napfushije murumuna wanjye ntago nari nzi niba banzi ntago nari nzi niba mu rugo bahazi ariko nanejejwe no gusanga bahavuye basuye umuryango baganire nawe ijambo ry'Imana bafatanyije nabo guhimbaza Imana mu ndirimbo biranejeje mu byukuri hari isomo rimwe rimboneka mu Baroma igice cya 13 umurongo wa 8 ngo ntitukagira umwenda wose kiretse uwo gukundana ndashima Imana ku bw'ikorari Imana bamugisha kandi ikomeze kubafasha kugira ngo mukomeze gukora umurimo nzahagarara nemye maze nshitse umutima Yesu arakoze niyo mpamvu zaririmba indirimbo yo kunesha
nanjye nabuze inshuti n'abavandimwe, nzabahobera mvuge nimbese warupfuwe, kunesha kwawe kurihe, niyo mpamvu zaririmba indirimbo yo kunesha, niyo mpamvu zaririmba muririmbi iteka ryose, niyo mpamvu zaririmba indirimbo yo kunesha, niyo mpamvu zaririmba muririmbi iteka ryose, muririmbi iteka ryose, muririmbi iteka ryose, muririmbi iteka ryose. There's nothing better, there's nothing sweeter than the victory that Jesus has given us on the cross of Calvary. He gives us the privilege to be part of this great victory. And he has told us in his word that those that overcome, I will give them the right to sit with me on my Father's throne, as I overcame and I sit on his throne. Kuneshereza mumukiza nakibiruta, buri hose ubuture, kuko nahinduka. Kuneshereza mumukiza Mukiza nakibiruta,
dutegereje umunsi mwiza, umunsi w'ibyishimo n'umunezero, umunsi dutegereje n'amatsiko menshi. Ni umunsi Yesu azagarukamo. Uzaba ari umunsi ushimishije ku bamwizeye bakamwakira nk'umukiza wabo. Igihe Yesu azahagarara ku bicu, buri jisho rizamubona. Abapfuye bazazuka, abariho bahindurwe, maze tumusanganire mu kirere n'ibyishimo byinshi. Tuzabana na Yesu mu ijuru, nta mubabaro, nta gutaka, tuzibagirwa imiruho n'imibabaro yose twagiriye muri iyi si. Reka rero twitegure kugira ngo uwo munsi uzasange twiteguye, tuzabane na Yesu mu ijuru iteka ryose. Ibyo nibyo nkwifurije. Kutuchukua kwake, kila jicho litamuona. Tutamuona sote akitoka mawinguni, tutafurahi kumushangilia. Tutamuona Bwana wetu akishuka mbinguni, aliyeshinda vita. Tutamwimbia siku zote, Bwana wa Bwana. Kwa furaha tutasahau yote shida na masumbuko tuliyopata hapa duniani. Tutamuona Bwana wetu akishuka mbinguni, aliyeshinda vita. Tutamwimbia siku zote, Bwana wa Bwana. Tayarishe moyo wako leo, siku inakaribia. Ya dunia ni bure na yote yatapita. Ndugu yangu leo jitayarishe.